Again. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sáàpà máa gbà ó kò yé nìyàn. Jésù! Muhagarara aho. Niko sha, bamwe muvuye hehe? Ngiye kuzana ibitabo bya prefe. Ibitabo bya prefe? Utari wibagiye amakaye yawe se? Ese prefe kandi umyara mu ishuri ngo muzanire ibitabo bye. Comoka mu ishuri vuba. Niko sha, wewe wari ugiye hehe? Will you keep quiet? Mu rugo nanje kuri mu ishuri. Ubu ni saa ngapi? Saa tatu nako ni saa moja. She what? Ni saa moja? Ese prefe ko nta saa mfite. Saa tatu n'igice. Bagera mu ishuri saa ngapi? Saa munani nako saa moja. Akosha wowe urananiye. Akose sha, ubundi hano bakubwiye ko ari muri Nyungwe cyangwa bakubwiye ko ari muri pariki? Ibi bisatsi hano iri ni ishyamba twe twororeramo intare. Ibyana nk'ibi ngibi tuzabikora iki? Ariko sha, ni we witwa Dan. Jesu! Mu bana banzengereje ubamo. Uheruka kuza ku ishuri ubundi ryari? Jesu! Nta munsi njya nsiba ni izina ry'Imana. She what? Nta munsi njya nsiba. Umva we amakuru yawe mfite. Kuza ku ishuri ntujya ugerera mu ishuri igihe nk'abandi. Kugera mu ishuri ni wowe mu ishuri ninde udafata note mu ishuri ni Dani. Ninde ugera ku ishuri yakerewe ni Dani. Ninde udakora amasuku mu ishuri ni Dani. Ninde wigometse mu ishuri ni Dani. Ibyongeyeho ibyo byose nshobora kubyihangana, ariko ikintu kimwe ntabasha kwihangana ni wowe ndaye muri iki kigo wamaze abakobwa bo muri iki kigo. Jesu! Ry'Imana barambeshye ubwo se uhamagaye prof yakubwira ko ibyo bintu njya mbikora. Ninjye mwana w'intangarugero mu kigo kandi no muri classe barabizi nyangira discipline. Ariko shareka nkwereke, ngiye guhamagara titireri w'ishuri ryawe. Naramuka aje akagira ikibazo na kimwe agushinza mu byo nkubwiye. Shenyo ku 3000 ukazagaruka hano ku munsi w'amanota. Prefe ndabizi ko naje gukina na koko naje kwiga ariko no gukina nibi. Gukina kuri kangahe? Ese prefe hano ni mu kigo, hano ni mu kibuga cya football. Oya ubundi ibyo byose sinbyitayeho, reka mbanze mbaze profe wawe niwe ukuzi kundusha, mbwire nimba ibikosa byose nakuvuzeho nta atari ko kuri mfite. Prefe arakubwira kandi njye umwana ugira discipline mu kigo cyawe. Oya buretse nze muhamagare. No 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 no. Allo prof, ndagushaka hano hafi y'ibiro gatoya, ndagushaka muri aka kanya. Sawa tebuka. Prefe, impossible mathematical. Uri kumwe na cya kiraya cyananiranye bita Dani. Jamais jamais jamais. Dani ni umwana utumva premièrement, deuxièmement ntafata note mu ishuri, troisièmement akunda abakobwa kubi, quatrièmement ni umuntu utumva. Ntago nyumvishe. Prefe ni izina ry'Imana barambeshye. Hasi vuba. Hello, I'm people. Ni wa musore wanyu mukunda cyane Dizo and Metrezwi guturuka muri Dizo Comedy. Dizo Comedy turi abanyarwenya baje gushimisha abanyarwanda. Mudufashe mukande subscribe kuri channel yacu Inyungu TV, bityo muramudufashe ku buryo bukomeye. Nimba ufite icyifuzo cyangwa ikibazo ushaka kubaza Dizo Comedy cyangwa ushaka kudutera inkunga, hamagara kuri izi nomero. Dizo Comedy turi hano ku bwanyu, mudufashe mukande subscribe, musharinge video zacu, bityo muramufashisha impano zacu kuzamuka. Turi hano i Gisenyi twiteguye kwakira abantu bose badukeneye. Maître Zwi, inkunga ya mbere ni iyihe? Kanda subscribe kuri channel yacu Inyungu TV udutera inkunga kabisa.